witari akwambutsa ibibazo bikugoye uzabasha kubihangana bizajya munsi y'ibirenge byawe ubikandagire usaba umugabo wo guhamya intsinzi iboneka mu kwizera uwo mwami Yesu niwe Yesu ngira ububasha umenya inzira y'abanyamaguru hejuru y'amazi kwizere azagucira inzira awitari akwambutsa ibibazo bikugoye uzabasha kubihangara bizajya munsi y'ibirenge byawe ubikandagire usaba umugabo wo guhamya intsinzi iboneka mu kwizera uwo mwami Yesu Shima yo motivado
Mama.